Turabasuhuje mwebwe mukomeje gukurikira ibiganiro bya Divana TV, tubashishikariza gukomeza gukora subscribe kugira ngo mujye mubona amakuru agezweho kandi ku gihe. Uyu munsi turababwira inkuru y'umusaza mwamenyereye ku izina rya Nsengiyumva, bakunze kwita Igisupusupu, wari umaze igihe acecetse mu muziki, abantu batamwumva bibaza aho yagiye, ariko ubu ngubu yagarutse. Umuhanzi Nsengiyumva Francois bakunze kwita Igisupusupu, ubarizwa muri label ya The Boss Papa ya Aremuku, yagarutse mu muziki mu isura nshya, ateguza indirimbo ye nshya yise Isubireho. Iyi ndirimbo azayishyira hanze mu minsi iri kuza iri imbere. Mu ijoro ry'iki cyumweru tariki ya 17 Gicurasi 2020, nibwo Nsengiyumva yateguje abafana be n'abakunzi b'umuziki muri rusange kwitegura gushyira hanze indirimbo nshya nyuma y'amezi 6 yari amaze acecetse, abantu batamwumva mu muziki nyarwanda. Nsengiyumva Igisupusupu yatanze integuza y'indirimbo yasohoye irimo amafoto atandukanye amugaragaza mu isura nshya abantu batari bamumenyereyemo, aho atamirije imirimbo y'ubwiza bitandukanye n'uko abantu bari basanzwe bamuzi. Nsengiyumva yinjira mu muziki ntiyari yarigeze ahindura umwimerere w'umusatsi we, ariko ubu ngubu yaje mu muziki afite tentire ku mutwe, amaherena agaragaza ubwiza nk'abandi bahanzi bose uko babigenza. Nsengiyumva Igisupusupu rero yinjiye mu muziki mu mwaka wa 2019, ubu ngubu akaba yagarutse mu bantu bari bamuziho ko wenda yabuze cyangwa se ibihangano bye byaba bigiye kuzima, ariko ubu ngubu yagarutse mu muziki. Abantu benshi bibaza Nsengiyumva ni muntu ki? Benshi batunguwe no kubona uyu musaza ucuranga umuduri mu mashusho meza cyane, atera imitomo umukobwa w'ikizungerezi abagereranya n'igisupu, igisukari. Iyi ndirimbo yarakunzwe cyane, benshi bakomeza kwibaza kuri uyu muhanzi. Nsengiyumva Francois ku isura agaragara nk'usheshe akanguhe, nyamara ni igikwerere kuko avuga ko afite imyaka 41 y'amavuko. Afite umugore n'abana babiri biga mu mashuri abanza. Avuka mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kiramuruzi, ari naho atuye kugeza ubu. Ubu amaze kuba icyamamare kubera indirimbo ye yitwa Maria Jeanne, acurangisha umuduri we yakorewe mu buryo buvuguruye na Alain Mukurarinda. Ubundi Nsengiyumva Igisupusupu impamvu akunda umuduri ni uko ari ibintu bitamusaba umuriro w'amashanyarazi nk'uko ibindi byuma tugiye tubimenyereye. Muri 2009 nibwo yatangiye gucuranga umuduri nk'umwuga, akajya azenguruka mu masoko no mu tubari dutandukanye mu karere ka Gatsibo, ari naho avuka. Yabikoraga yishakira amaramuko, aho yegeraga bakamuha igiceri cy'100, yabanyurizaho indirimbo 2 cyangwa 3. Avuga ko nta mafaranga afatika yabonaga ku buryo yahaza ibikenerwa byose mu rugo. Ubu ngubu rero Nsengiyumva abayeho mu buzima bushya nyuma yo gusohora indirimbo zagiye zikundwa nka Rwagitima n'izindi zose zagiye zicurangwa ahantu hatandukanye. Nsengiyumva uko yagendaga azenguruka mu tubari no mu masoko niko abantu bagendaga bamumenya, aza guhura na Aremuku, aba ariwe umubera inzira y'icyambu cyamugejeje aho ageze ubu ngubu. Ayo niyo makuru agezweho kuri Nsengiyumva muzi ku izina ry'Igisupusupu. Tubashishikariza gukomeza gukora subscribe, mukanda like, mukanadusigira comment kugira ngo ibintu bigende neza kandi tubagezeho video nziza kandi zigezweho n'amakuru agiye atandukanye ku gihe.